Human Rights Watch umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu waraye utangaje ko iby'ubutegetsi bw'u Rwanda bwakoreye Paul Rusesabagina ngo ari ishimutwa. Ibi kandi ntibitandukanye n'ibyemezwa na zimwe mu mpuguke mu mategeko. Twumve Maître Joseph Cikuru Mwanamayi abarizwa mu rugaga rw'abunganira ababurana mu gihugu cy'Ububiligi. Ugize neza bwana Murindahabi Jean-Claude kumbaza ibisobanuro bya kinyamategeko birebana n'ivuguruzanya mu mvugo z'inzego z'umutekano z'ubugenzacyaha bukuru yewe zivanzemo n'iz'ubutegetsi nyubahiriza tegeko bitari na ngombwa ko wuza mu bibazo by'imanza ndetse n'ibisobanuro ku mategeko ajyanye n'ibimenyetso mu manza n'itangwa ryabyo haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga by'umwihariko mu ifatwa n'ifungwa rya bwana Paul Rusesabagina. Ntiriwe nizimba mu magambo rero menshi, hari ihame ry'uko ukwivuguruza k'umuburanyi mu mvugo ze haba mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha no mu nkiko, uko kwivuguruza kurahagije konyine kugira ngo kumutsindishe. Iryo ni ihame mu mategeko rizwi, ntabwo ari byo mpimba, biri no mu mategeko yo mu Rwanda nk'uko biteganywa n'ingingo y'ijana na cumi y'itegeko nimero 15 akarongo 2004 ryo kuwa 12 Kamena ariko kwezi kwa 6/2004 ryerekeye ibimenyetso mu manza n'itangwa ryabyo. Iyo ngingo ivuga neza ko ukwiyemerera mu rubanza n'amagambo umuburanyi cyangwa umuhagarariye avugira mu rukiko agira ibyo yemera, ayo magambo atsindisha uwayavuze. Ibi ntabwo ari njye munyamategeko ubivuga, ibyanditswe mu itegeko ryo mu Rwanda no mu yandi mategeko mpuzamahanga nabyo aba ari kimwe akenshi. Iyo ngingo ikomeza ivuga iti ntibyemewe kuvana amagambo amwe mu yo umuburanyi yavuze ngo abe ariyo bamutsindisha adafatiwe hamwe nk'uko yayavuze. Uwemereye atyo mu rukiko ntabwo ashobora kwisubiraho uretse bigaragaye ko yemejwe n'uko yagirirwaga nabi cyangwa ko yibeshya ku cyabaye. Ntashobora kwisubiraho avuga ko yayobejwe cyangwa no kwibeshya cyangwa ko yibeshye ku mategeko. Icyo ni cyo ingingo rero ijana na cumi iryo tegeko navuze haruguru rivuga. Aha nibutse ko muri ikayi ifatwa rya Paul Rusesabagina ikigo gishinzwe ubugenzacyaha bukuru aricyo RIB nicyo cyonyine cyitangarije mu magambo ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa munani ariko Kanama 2020 ubwo cyerekanaga mu itangazamakuru uwo cyafashe cyangwa kigenzaho ibyaha yambitswe amapingo nubwo bwose binyuranyije n'amahame y'amategeko yo mu Rwanda na mpuzamahanga arebana no kurinda iyicarubozo n'iyandagazwa ry'ikiremwa muntu yo kumutesha agaciro. Ibyo ntabwo mbitindaho cyane. Ndetse iyo RIB cyo kigo nyine gikuru gishinzwe ubugenzacyaha nicyo cyanitangarije mu nyandiko ku mbuga nkoranyambaga ko cyagiranye ufatanye n'ibindi bihugu mu gufata no kugeza bwana Rusesabagina mu Rwanda. Ubwabyo mu mategeko ayo magambo mu mvugo y'ubugenzacyaha bukuru n'inyandiko zabwo n'imenyetso bidashidikanywaho bizakoreshwa mu rubanza mu nkiko kereka RIB
cyangwa se ubushinjacyaha kuko ari bwo buzakurikirana niba uzagaragariza urukiko ko bwayavuze cyangwa bwabyanditse bubeshywe bwashutswe cyangwa butaza amategeko nicyo iyo ingingo y'ijana na cumi navuze y'itegeko rirebana n'ibimenyetso bivuga ariko nanone iryo tegeko nubwo ari ihame ko imvugo y'umuburanyi mutsindisha mu bijyanye n'imanza nshinjabyaha iri hame ritsindisha cyane umuburanyi ushinja ntabwo ritsindisha cyane ushinjwa ndabisobanura mu magambo akurikira iri hame rirengera cyane ushinjwa kuko biteganywa n'ingingo ya gatanu n'ingingo ya gatandatu ndetse n'iya karindwi y'iri tegeko nimero 15 akarongo 2004 ryo kwa 12 z'ukwa gatandatu 2004 rivuga ko bibujijwe gutanga ibimenyetso bishingiye ku bushukanyi ku gihango ku bupfumu n'ibindi ntarondora ariko rero nk'uko mu mvugo ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ejo bundi mu kiganiro yahawe abanyamakuru avuga ati niba Rusesabagina yarashutswe birumvikana ko icyo gihe amagambo y'ibimenyetso bigendera ku bushukanyi nabyo bitemewe mu mategeko ingingo ya gatandatu ikanavuga ngo y'iryo tegeko birabujijwe gukorera umuburanyi cyangwa umutangabuhamya ibibabaza umubiri ibikorwa by'ubugome cyangwa ibimutesha agaciro kugira ngo bakunde bamuvanemo ibyo yanze kuvuga ku neza n'amahame mpuzamahanga nayo ashimangira iri hame ry'uko ntawe ugomba gukorerwa umuburanyi ugomba gukorerwa ibyo byicarubozo cyangwa se iby'umubiri aha rero nibwo RIB ishobora kuvuga iti impamvu twisubiyeho ni uko twakorewe iby'iyicarubozo cyangwa ibibabaza umubiri bituma twivuguruza mu mvugo zacu twa twatangaje mbere simbihamya rero ko RIB nk'umuburanyi ariko ubwo n'ubushinjacyaha buzabuburana nyine mu mwanya wa RIB kuko n'ubushinjacyaha bukuriye RIB buzashobora kwivana imbere y'uko kwivuguruza kwabo icyo rero nakongeraho nsa nk'uwanzura ku ifatwa rya Paul Rusesabagina izi ni imanza zisanzwe zizwi ko abafatwa basanzwe ari abanyapolitike batavuga rumwe na leta baba bazizwa ko baremye imitwe y'ingabo yo gushaka guhirika ubutegetsi buriho cyangwa se baba bafatwa bazizwa ko bafite imvugo izindi mvugo zinenga ubutegetsi buriho n'uburyo bwahinduka bene izi manza zitwa iza politiki ndetse no kugerekwaho n'ibyaha by'iterabwoba binyuranyije n'amahame mpuzamahanga yerekeranye n'uburenganzira mu by'imbonezamubano no mu bya politiki keretse hagize uwamvuguruza umunyamategeko wundi nta shyirahamwe ry'abanyarwanda nziribaho ku isi yigeze ritangazwa n'inzego zibifitiye ububasha ko ari iry'iterabwoba yewe yaba ari irya FDLR yaba ari irya FLN yaba ari irya MLCD yaba ari irya FPR ya APR n'andi mashyirahamwe yandi ntarondora y'abanyarwanda ntaho inzego zifite ububasha zigeze zicara zishyiraho itegeko ko hatangajwe amashyirahamwe y'iterabwoba bitandukanye n'ibiri mu itegeko u Rwanda rwashyizeho vuba mu mwaka w'2018 rijyanye no guhana ibyaha by'iterabwoba kugaba ibitero ku Rwanda bikozwa n'abanyarwanda bashaka impinduka y'ubutegetsi hagapfamo abasirikare hagapfamo abasivile ibimitungo byabo bikangirika
ntabwo ibi byonyine bigize icyaha cy'iterabwoba. Bibaye ari ibyo na FPR yakwitwa umutwe w'iterabwoba, kuko kuva yatera u Rwanda muri 90 hapfuye abasirikare, hapfa abanyarwanda b'abasivile, imitungo irononekara, kandi n'ubu bikunze no gusubirwamo cyane na General James Kabarebe avuga ko byari ibikorwa by'intambara, ibi byaha by'intambara yo gushaka gufata ubutegetsi ko bitari iby'iterabwoba. N'abandi rero byabari abarusesa barigina yabari n'abandi bari mu mitwe ya politike, gushyiraho umutwe w'ingabo kurwana bagira ngo afate ubutegetsi ntabwo ari iterabwoba. Reka ndangize mvuga ku ngaruka uku kwivuguruzanya kw'inzego za leta z'ubugenzacyaha ndetse n'izo zishinzwe kubahiriza amategeko, nyubahiriza tegeko, ingaruka ku kwivuguruza kwabo kw'izo nzego zishobora kugaragara mu bunashize mu manza haba ari mu Rwanda cyangwa ku rwego mpuzamahanga. Icya mbere cyo Perezida wa Repubulika ariho yanakoze n'ikiganiro mbwirwaruhame cy'abanyamakuru atangaza ko nk'umurongo yahaye ubutabera buzagenderaho mu kuzahamya no gukatira Bwana Paul Rusesabagina. Nge mpamya ko hagendewe ku mategeko y'u Rwanda ndetse na mpuzamahanga, imvugo za Perezida wa Repubulika nta shingiro, yewe nta n'ingaruka zakagombye kugira mu rubanza niba u Rwanda ruramutse ruburanishije urubanza nk'igihugu kigendera ku mategeko rwishyiriyeho cyangwa nk'igihugu kigendera ku mategeko mpuzamahanga rwemeje. Nkaba mbuvugira ko mu mategeko ntabwo Perezida wa Repubulika ari umugenzacyaha, yewe si n'umushinjacyaha, yewe si n'umutangabuhamya. Ni ukuvuga ngo n'umucamanza uzagendera ku mvugo ya Perezida wa Repubulika kugira ngo ashimangire ibyaha bihama Paul Rusesabagina igihe bazamuburanisha, icyo gihe azaba nawe anyuranyijwe n'amategeko amugenga ndetse n'ubwigenge bw'abacamanza. Bakagombye Perezida wa Repubulika buri gihe akagombye kuba yaravuze mu kiganiro ati nibyo kumbaza kubyifatira bya Rusesabagina, ariko ibyo ni ibireba inzego z'umutekano bikareba inzego z'ubushinjacyaha n'iz'ubutabera. Nge nk'uhagarariye urwego nyubahiriza tegeko ntabwo ibyo bindeba, muzategereza iherezo. Ariko kuba yararangije kuvuga ati bizagende gutya ni ukuvuga ko yarangije gutanga umurongo. Ibi ngaruka rero bitanga ni ku isura y'amategeko yo mu Rwanda, aho amategeko umucamanza usanga agendera ku byo Perezida wa Repubulika yavuze ko kugira ngo atarebwa nabi cyangwa se ngo yasuzuguye Perezida wa Repubulika. Muri make uru rubanza rwa Paul Rusesabagina no kuvuguruzanya kw'inzego bizaba icyitegererezo cyo kumenya niba uyu mucamanza uzaburanisha urubanza ari umuhanga cyangwa ari umuswa cyangwa se ari umuntu ugendera gusa ku byubahiro byo gutinya ubutegetsi runaka kugira ngo imbehe ye itunama. Ngibyo muri make ibyo navuga kuri urwo rubanza. Murakoze. Urakoze Maître Joseph Cikuru Mwanamayi abarizwa mu rugaga rw'abunganira ababurana mu gihugu cy'Ububiligi.